Amen. Dukomere Imana amashyi twakira umukozi w'Imana Josh. Hallelujah. Twakongera Imana amashyi menshi. Wabashije kugera mu nzu y'Imana wakongera Imana amashyi menshi. Mwami icyubahiro cyawe kiganze, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe. Turi imbere y'ubwiza bwawe, turi abana bawe. Uwiteka we, ntabwo ari twebwe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ibyo ushaka n'ibyo ushima bibe. Ababyeyi bari hano, abagabo bari hano, urubyiruko ruri hano, tuje kuvuga ko wera kandi uri Imana ikiranuka. Uganze utegeke.
kuri data, ushimwe kubwa Mwuka Wera, ushimwe kubw'uyu mwanya Yesu. Imitwaro yawe buri wese yazanye hano imbere yawe ni wowe wayikoreye Yesu. Isa
haleluya. Sinzi aho ndi buhere. Abantu twari dukumburanye bararira. Okay, nari mbakumbuye kandi nanjye mwari munkumbuye uko bimeze kose. Dushime Imana ko yadushoboje kubana, dushime umushumba yadutekerejeho nabo bakorana, bakomera mu mashyi menshi. Mwanya wagiye nahuye na jam ndi kuza kubera ibintu byabaye mu muhanda, sindamenya neza impamvu byabiteye, ariko Imana ishimwe ko yashoboje kugera aha. Nawe Imana ishimwe ko yagushoboje. Nukuri ntabwo nagenda nashimye. We ushize ubwo meruka aha naje hari ibitangaza Imana yankoreye. Bifatika noneho ubu ngubu birafatika koko. Mu magambo make meruka ndi umusore, ubu ngarutse ndi umugabo. Ubu udafite ishyara avuze impundu ku Mana. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Ntabwo ruba urugendo rworoshye. Haleluya. Nta kintu kiryoha nko kuva mu busore nta ukavanamo ubuhamya bwiza. Ntako abasore bari mahanga baranyumva, ba Biri n'abandi. Nawe urimo. Okay, iyo uvuye mu busore, by the way, hari abantu batabonye, dore ngiyi impeta nayambaye ntabwo nayibagiwe. Hari indirimbo naririmbye ivuga ngo ntawiringiye Imana ngo muyimukire. Haleluya. Nta n'uwayikurenga akorwe n'isoni. Imana ishimwe. Nta bintu byinshi mfite byo kuvuga usibye kuririmba dushima Imana. Haleluya. Hobera mugenzi wawe mubwire ngo kaze neza mu nzu y'Imana. Mubwire. Murasa neza cyane, Imana ibamugisha. Tugiye gutaramira, bwira mugenzi wawe ngo tugiye gutarama. Noneho mbasaba ikintu kimwe, niba hari icyo ufite Imana yagukoreye, niba wumva utagenda udashimye, uze kwegera imbere dutarame dushima Imana. Haleluya. Amen. Shima Imana ko ubu nibwo numva ubu nibwo ndi kumva insanganyamatsiko murimo najyaga nyizamo ntarayimenya. Ese twayivugira hamwe? 1 2 3. Ubu ndi umugabo mu marembo. Noneho umugore wanjye nawe ari mu ihema. Ntako bisa. Haleluya. Ndamusuhuje ari kunkurikira. I love you babe. Ntacyo bitwaye, ubu ndabyemerewe, sibyo? Nawakwiringira Imana bimuhemukire, nawakwiringira Imana hemukire,
Nagarisho twaje gutarama siko bimeze. Ase nakuna abantu b'ababyeyi ba mama wacu. Ako mureke manze mubere umubyeyi wanje. Mukoma masimeje. Noneho mutambuke pastor. Noneho tugiye gutarama. Yes. Mutambuke noneho mutambuke gato ni gutya gake. Gotcha. Amashi. Just you can count. It's okay. No, tuvuga ngo nawe wiringiye Imana ngo ibemukire turi no kubibyina sibyo umuco wacu. Aha. Yeah. Nawakwiringiye Imana bimubemukire. Yeah. Nayikoreye bakore n'isoni. Nawakwiringiye Yeah.
isi ntibizabaho n'ijuru rikabaho uwizera azabona ayo masezerano. Turamure Yesu icyubahiro. Haleluya, haleluya, Haleluya. nabonye ko umushumba wacu yahageze se, reka muhobere, ntabwo nagenda nashimye. Haleluya, nishimiye kubona umubyeyi wacu, mumukomere amashyi menshi. Ubu nawe yarashingiye rega, mumukomere amashyi, Imana imumugishe. Noneho tugiye kuvuga ngo ntitwagenda kubera iteka wane sinogenda nashimye